Muraho neza, mbanje kuba nabasuhuza. Aracyari Kwizera Jean de Dieu nk'ibisanzwe, umwe ugenda wabagezaho amakuru agiye atandukanye aba yabereye hirya no hino. Rero ntabwo dutinda se cyangwa tube twajya kure. Ibuka kuba wakanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Rero ni amakuru arimo avugwa inaha iwacu mu Rwanda, ibintu byabereye i Kigali ni agahomamunwa. Umugore abagizi ba nabi bazi atazi aho bataturutse yagiye kubona abona barimo baramutemagura mu muhanda atazi icyo azira. Ibi rero byabaye ku karubanda rero, aho abantu bose bari barimo bafotora. Abanyarwanda nabo ntibadehwemo no gufata inkuru, bihutiye ko kugira ngo bakize, bihutiye kuba bajya gufata amavidewo. Rero bivugwa yuko ko uyu mugore ashobora kuba yaraje kuba yarariye miliyoni zirenga 2 z'aba basore. Nyuma y'aho ngo uyu mugore yari yabemereye yuko ngo azaba hari umukobwa ngo mwiza cyane bari barakunze kandi yari inshuti y'uyu mugore batemye, biba ngombwa ko aba basore rero bamuhaye izo miliyoni. Uyu mugore rero ngo yashatse kuba yazibanyanganya, rero ashaka kuvuga koko nta kintu bamuhaye. Abasore rero niyo mpamvu rero baje kuza kuba bafata umwanzuro wo kuba bamutega. Abasore baragize ati: "Ese niba umukobwa niba ataboneka nta kibazo, ubwo ngubwo ayo mafaranga wazayadusubiza." Umugore mu kugira no guseka kenshi cyane n'akamwenyu kenshi cyane yarabasubije ati: "Nta nkoko iruka." Abasore rero byabateye umujinya mwinshi cyane bituma bafata umwanzuro wo kuba bamugirira nabi. Ubwo ngubwo nibwo bisanze ibi byose byabaye no kumutegera mu muhanda rero bakabasha kuba bamutemagura, ni ibi byose niho byaturutse kuri aya mafaranga. Umugore yanze kwemera gutanga amafaranga y'abandi, biba ngombwa ko aba bahungu bazamutega. Rero bivugwa yuko ko aba bana ari n'abasore beza cyane, bivugwa yuko ko batawe muri yombi na RIB ko bari batatu. Njyewe twabanaga muri iyi nkuru aracyari Jean de Dieu, kanda subscribe wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Reka mbabwire ati dusubire ubutaha.